Abaturanyi ari umubyeyi wanjye yanyemeje neza ko uri ari data mu rugo hari karite postale yajya nyoherereza nkivuka hari udufota nteruye hari udukarita bandikiranyaga na mama mbere yuko amyara nyari na mbere yuko banateretana n'ibiki n'ibiki nyine bari kumutereta hari amafuma nawe none na nyuma yabwo ngira ngo urabizi neza ko yatwemeye sibyo nabibona ubwo nyuma sinzi ibyo byagiye bicamo ibintu byose agenda bihindura birangira atakibaye data w'uburo naho birangira ngo yabaye umugabo wa mama niko ahari buri ariko ari abantu bamugiye inama kuko mani na muntu amugira inama manda ururaso rumutemba temba none se ko yatwerekaga urukundo none imbere byagenze asanga arakira ufite muri we nawe rwarashize we cyangwa asanga arabonye dukuza akavuga ngo twabaye abagabo wenda ngo tuzimenye kurerega noneho nkahangeze wenda gye uretse ko ndi umunyeshuri mba nyene ibyo bikoresho by'ishuri sibyo ariko nange nejo bundi nkamuvaho singira ikintu umwaka singira iki nange nkatangira kwimenyera ibyajya kose niba atari kufasha bakakanya mu kineye nkeneye umubyeyi ubundi ubwazambere umubyeyi ibyara njyewe numvaga ntagiye nta mukenera mu buto bwanjye naramukeneye sinamubaho ariko ubu none nabwo ndumva mukeneye kuko ndashaka ikibanza ndashaka kubaka buri urakwiyegera ikibanza ngo manda zaguye ikibanza niyo mpamvu ndi kugenda mwiyegereza basi ok waramuhamagaye ngo aguhenga amafaranga ujye kwa muganga simeri wari warwaye yarameze nabi winyibutsa mwana kiragiye ukuntu meri yararwaye ariko ubwo ngubu ntago naherukaga kujya mu kiyede nta n'umuntu wantumaga n'amazi basi kuri robine ngo muvomere n'ibide eshatu ampe desa yo kujyana mama kwa muganga uwo ngo ni isoko ibintu yamwe no
Ni data ariko nyina agusubije ngo iki nkaso. Ka nawo ni papa. Igisobanuro cy'umupapa ntuzi cyari cyo. Igisobanuro cy'umupapa ni umuntu uhagarara ku muryango wagagara ku ishema ry'umuryango. Sibyo agakorera umuryango ibishoboka byose kugira ngo umuryango utagire ikibazo kurura icyo ari cyo cyose. None waho kugira ngo akore ibyo ngibyo yabaye nyamaswa ahubwo bya bibazo umugabo barinda ngo mudahura nabyo we arabiguteza. Niba atanyishyura school fees. Ntame school materials. Sibyo. Nta kintu kimwama ubundi uranyemeza gute ngo mwegereze ngo nitata kandi nawe yarambwiye ko atari tata biragoye ariko reka nkubwire Justin nakumva reka nkubwize ukimbira ngo niyegereze uramuviye ibyo bintu bigumane gutso bigumane uzamwegereze nawe niso nyumva nkubwire uramusaza reka tumusengera amasengesho musengere nibwo kambere cyo kumusengera cyangwa uhora ubikora ngenda bikora ariko no goreka usenga kumaze igihe kirekire usenga umuntu nsigana navuga ko nta namuzi wasubijwe iki reka kuyoborwa n'umujinya ariko nanawe kiretse nk'ubu ngubu ngo waduhuza singaha sinda umunyeshuri cyora ngo ukora ibintu njyana Madrid umugani oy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 o
waje wemera ikintu ukagihamaho uranyihakanye nanone ariko se muranshinja ngo nge wendi so kera na wabigushinjije na wabigushinjije ariko ndabigushinjije we barabigushinja kutubera bundi data bitumariye iki akusunda yuko utamubwira ubundi bingo yakumara iki mana uso nago ndi ntago uri papa ni sose wa uyu dawa kubyaruye kwa yagutya bwetse kugira ngo uyu yaraguturaze nago yakubyaye we mufata nabe nawe simfate nabe ndi ubu ntago uri papa uyu si somali oke dusinze ngiye rwose ndu umukristo kandi bwetse ahongo namwe batoka uri umukristo wa he kuva byari wumvise umukristo wita umuntu umu nashaka batari n'umugore wawe ngo nindaye uno umukristo ayo magambo asohoka mu kanwa k'aba kristo ariko ibyo wenda ni ibya kera ibya kera ryari ubu ngubu ibya kera ryari erega y'umuntu ari muri kristo yesu aba ari icyaremwe gishya nabo yo bakijijwe bahinduka bashya kandi namwe yo mukijijwe muhinduka bashya kuko nange ndi mushya kera kwa twemeraga ko turi abana bawe waje guhisa ku kristo ka imana ikubwira ko utatubyaye niko bakubwiye ariko se muragira mu nkori iki ubwo ubu kristo bwa murifuza iki murifuza ubu kristo bwa bushingiye mu gihe udashobora kwemera umwana wabyaye exactly ubu kristo bwawe bushingiye dushaka christianity yawe ishingiye ngiye dore ikintu nshaka sibyo simushaka nka data kuko n'undi n'igeze mbera data urumva ariko mba nyeneye ibikoresho bimwe na bimwe ngomba gukoresha nk'umwana urabizi tumunyeshi nagwamagaye nk'aka makayi wansubije ibigambo bimeze kuri ariko nyoko inda yango sanga isto mwige rero kwibana sibyo mwige kubaho mu buzima twigisha aho tubeho tuzi ko data yapfuye warapfuye ni warapfuye twaragushije yubyarira abagore babiri batandukanye ukagerekaho n'uwisezerano nagarura wonyine afite nabandi bana kwisumwize ukadutera umubabaro ungana gutya vie ariko niba mwari muzi ko nani ntarakizwa ndabara narakishije aho ukirijwe se nizembu turi kwera z'abakirano z'abakristo vora z'abakiri so muragira ngo umwe muhakaboko undi muhakaboko undi muhakaboko ejo bundi ko najyanye mama kwa muganga ngamugusa amafaranga yo kumuvuza nizembu to wanyerewe ubusa ndi bank aho nyumva nese yarakubye ngo yaraje kubikuza yaraje kubikuza ra aho nyumva ugende ujya hari ubundi uragiye ko cyane baje hano gasaza ubundi bakugubite kitanje uko se bite bya wajye umuntu nakubwira kandi ubona ataka cereka ngo bwise ukuri sibyo nge na ataka taka taka none utaka hay taka none taka taka ariko mwabana mwanditse abana bande bawe cyangwa abana bawe bande ngarabawe ari kintu abajya bavuga sibyo burakubyara igitsina hungu urumva warangiza ukigira nabi ve ugabanyamagara ugabanyamukigira nabi kugukozamo nako warase tukaganira twarakuzira ngo tukiriza ntabwo tukiri rwa urabona turi bitamba mbuga bwo kugira ngo wirwe udukinisha turi abasore tuzavamwe abagabo nge wumva inama zacu natwe ejo tuzubake ngo ariko sibindi buturi kutwerera nizi tuzubake ngo nk'uko wazubatse tubyara abana tuvuge ngo cene ikibanza buri musange banyu kubira cene ikibanza nta wundi muntu uzampa ikibanza buretse ariko mwaretse nuko so wagumye hanga none se muri ni iki muri tubijyana mu buyobozi uyu ni rwibutse sibyo tubijyana mu buyobozi akire ikibanza cyo kubakamo kuko afite na fiance nabyo ntabwo bizu gusunga umubyeyi nyabaki uri umubyeyi nyabaki utazi ko umuhungu afite ese ubu ninga fata ukanda zitwase nibwo uzaza wemera ko uri papa wawe ntabwo ushobozi mfite bwo kubatunga kutagira ushobozi se undi wabiretse kutagira ushobozi kukemera kuri umuntu uri kutwitwaje ibikoti ngo uri pasteur wifunze pasteur impanda pasteur impanda udatuma nkubaka muze ariko wanditse wa mwana umva reka nkubwizwe gye none undi uri utanabizi ariko ubunyamaswa bwawe rwose ariko reka ndamutse narababyaye ko mukansuzugura bigeze ahangaha ubwo murabona mutabona umuvumo umuvumo w'iki umuvumo mbaye ndi n'umubyeyi wanyu munsi uzugura bigeze ahangaha utagusuzugura se nindu ariko umugabo ni uwiyubahe kiri umugabo ariko mwabana mwe n'iki munshaka ureka sibyo abana mwe n'iki munshaka ureka waretse kwigira ureka we wagabanyisha amatiku yawe umva ndagira ngo ubwire ikintu kimwe utazi sibyo wagabanyisha amatiku uhagarara ahangaha kureba mu maso niba uzi neza ko wanabyaye urumva ndagira ngo umenye ko ari wowe wabyaye sikumvikana kandi umenye ko nyine ibyo birasubira gutembatemba mu by'ibyatsi bitari nayo umutu urabona ari nde we wako no mushaka kunyica washaka kugamba uri sumaze iki washaka kugamba washaka kwinginza igihe kirini cyane nta mwanya dufite wo kukwinginga sikusetsa
Ubundi se bisaza cyangwa se bikunze. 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 Ubundi se bisaza cyangwa se bikunze.